Shuti bakunzi b'ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'Imana abane namwe muri kumwe na Pastor Desire nkuko mumenyereye muri uyu mwanya nagira ngo dusenge hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu gushimiye ubuntu duhaye kugira ngo twumve ijambo ryawe. Fasha buri wese ugiye gukurikira iki kiganiro kugira ngo ugire icyo uvugana n'umutima we mu izina rya Yesu. Amen. Nongeye kwifuriza ikaze mu kiganiro ubutumwa bukiza wagize neza guhitamo kubana natwe. Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 54 murongo wa 14 haravuga ngo uzakomezwa no gukiranuka agahato kazakuba kure kuko utazatinya uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera. Amen. Muri iri jambo tugiye kuganira nagira ngo tureberemo gukiranuka ico bivuze, turebe ukuntu iyo ukiranuka gahato kakuba kure, turebemo ko utazatinya kandi uzaba kure y'ibiteye ubwoba. Iyo bavuze ngo uzakomezwa no gukiranuka, hari abantu bakomeye tuzi babayeho bakomeye mu buryo butandukanye, kwavuga ati runaka arakomeye pe, kandi ibyo byose ni byiza gukomera. Hano Bibiliya ivuga gukomera ku buryo bubiri, hari ugukomera kuvuga izindi mpamvu nyinshi, hari no gukomezwa no gukiranuka. Ubwo bivuze ngo hari ugukomezwa n'Imana, hari no gukomezwa n'ibindi. Bibiliya yatubwiye ngo uzakomezwa no gukiranuka agahato kazakuba kure. Hari igihe umuntu akomera akaba akomejwe n'amafaranga, ni byiza pe kuyatunga ariko amafaranga ntahoraho. Hari igihe umuntu akomera akaba akomejwe n'amashuri, ni byiza ko wize cyane bifitiye umumaro isi, ariko ntekereza ko diplome yawe nuva mu isi ntabwo uzayiraga umugore wawe n'abana. Ushobora kuba ukomejwe n'icyubahiro, ni byiza kubahwa pe, n'umwe mu migisha Imana itanga. Ariko niba wishingikirije ku cyubahiro gusa, ntabwo umuntu ahora yubashwa imyaka yose. No kuvuga ko azaza abandi bantu bubahwa mu yindi myaka izakurikiraho, ibyo ntibikwiye kugukomeza ngo wumve ukomeye usuzugura Imana, ahubwo ukwiye kubahwa Imana igakomeza kuba iya mbere. Ushobora kuba ukomejwe n'umuryango ukomeye uvukamo, ni byiza kuba Imana yaraguhaye umuryango mwiza, ariko ibyo ntibigukomeze ngo wibagirwe Imana, wibuke ko ari Imana itanga umuryango. Ni byiza ko wakomezwa nuko ukiri muto ufite imbaraga, ibyo kuba uri umuhanga mu ishuri, kuba ufite imbaraga z'umubiri, kuba ukiri muto, ibyo bintu byose ni byiza, ariko wibuke kugira Uwiteka uwa mbere, kuko Bibiliya yatubwiye ngo uzakomezwa no gukiranuka, no kuvuga ngo umubano ugirana n'Imana niwo uzagukomeza, kuko nukomezwa n'ibindi ibyo ni iby'igihe gito mu by'ukuri. Imyaka umuntu amari naha ntabwo ari myinshi, 80, 90 umuntu abagiye n'abagira ayo mahirwe nta nubwo ari benshi, ariko iyo wakomejwe no gukiranuka hari inyungu nyinshi turaza kuzireba. Bibiliya yatubwiye ngo uzakomezwa no gukiranuka agahato kazakuba kure. Gukomezwa n'Imana bifite inyungu kuko ubaho udafite umutima ugucira urubanza, kuko gukomera kwawe kuba kuva ku Mana. Uzakomezwa no gukiranuka agahato kazakuba kure. Hari abantu benshi bafite ibintu byinshi bagezeho kandi bibakomeje, ariko batatangira ubuhamya. Akaba yarubatse inzu ariko atavugaho imiryango yavuye, aho amabati yavuye, aho televiziyo areba yavuye, atavuga uko iyo nzu yayujuje mu by'ukuri, kuko yenda anyereje imisoro cyangwa se yarariganije cyangwa se yarabeshe. Hanyuma bigeraho umutima wawe wo uba ari umuhamya uko iyo nzu wicayemo wayigezemo. Umutima wawe ni umuhamya uburyo waguze imodoka. Umutima wawe ni umuhamya w'ukuntu wabonye akazi. Umutima ntujya ruswa habe na rimwe. Iyo udakomejwe no gukiranuka, umutima wawe uba ubizi neza ko ibyo urimo amaherezo bizagushisha mu rubanza rw'Iteka. Ukaba uzi ko wabigezeho, ukaba witwara mu modoka mu muhanda ariko ubizi ko wayibonye ubanje kwisambanira. Birashoboka ko wayibonye mu buryo bw'uburiganya butari bwiza. Birashoboka ko umwanya wicayemo w'akazi wawugezeho ari uko utanze ruswa y'igitsina. Birashoboka ko wabanje gukora amanyanga atandukanye, yenda ukabeshera mugenzi wa akamwe bakamwirukana wo bakakuzamura. Ukaba uzi ko gukomera kwawe udakomejwe no gukiranuka. Ukaba uzi ko uburyo ibyo wita imigisha wabigezeho harimo umutima ugucira urubanza. Ibi rero bitandukanye n'iyo ufite umugisha cyangwa se ufite ibintu ariko warabigezeho mu buryo bwiza, warabigezeho, warakoze ukaruha, hanyuma bikaba ari icyuya cyawe, bikaba bivuye mu kwitanga kwawe no gukora kwawe.
Imana ikagusezeranya umugisha ikawuguha. Bibiliya yatubwiye ngo uzakomezwa no gukiranuka kandi agahato kazakuba kure. Niba ibyo wagezeho warabibonye mu buryo bubi, ukwiye kwihana kuko umutima uzahora gucira urubanza. Hanyuma ikindi nagira ngo mbabwire, ntabwo gukomezwa no gukiranuka bikuraho ibigeragezo. Oya, ariko urufatiro wubakiyeho byibuze ubuzi ko urufatiro ari ruzima. Yesu yaciye umugani w'umuntu yubatse inzu ku rutare, undi yubaka ku musenyi. Izi nzu zose zarasaga kandi yazamutse vuba niyo ku musenyi, kuko ntiyakora fondasiyo. Buriya abantu badakijijwe hari ukuntu bagera ku bintu vuba vuba. Yagize irari ahita ashaka ukuntu yiyaranja. Iyo akenye ahita abesha umuntu ngo amuguriza azayamuhejo kandi atazi ko atazayamuha. Hari ukuntu abapagani biyaranja bakagera ku bintu vuba vuba. Ariko ikibabaje ni uko babigera naho umutima ubacira urubanza, akaba azi ko uburyo babigezeho nta buntu bw'Imana buri ku buzima bwe. Izi nzu zose zari ziraho, ariko ngo haje kuza umuyaga witabaza imivu n'ibiti ngo byikubita kuri ya nzu yo ku rutare, bisanga ntibishoboka kwigwa. Iyo wubakiye kuri Kristo, ukaba wubakiye ku buntu bw'Imana, nubwo haza imiyaga, nubwo haza ibibazo, ubuzi ku rufatiro ari ruzima. Nubwo wageragezwa mu bucuruzi bwawe ugahomba, ukaba uzi ko wakiranutse, uravuga ati ndageragejwe ariko Imana izantabara kuko irabizi ko nakiranutse. Ariko iyo wabigezeho mu buryo bubi, ukaba uzi ko uwo muyaga uje gusenya iby'Imana itubatse, akenshi iyo bisenyutse biba bigoye kugira ubutabaza, kuko na kare Imana ntiyari ibirimo. Uko wubatse urugo rwawe, urabizi niba Imana ariyo mugenga w'urugo rwawe, kuko Uwiteka atari we yubaka bubaka baruhira ubusa. Niba warubatse mu bundi buryo butari ubw'ubumana, igihe hazaza umuyaga ukaza gusenya ibitubatse neza, mu by'ukuri birumvikana ko urufatiro z'abatari ruzima. Ntabwo kubaha Imana bikuraho kugeragezwa. Nta nubwo Yesu yigeze aduha garanti ko tutazageragezwa. Yaravuze ngo mu isi muri n'amakuba, ariko muhumure, nanesheje isi. Icyo twizera ni uko dukomezwa no gukiranuka. Na Yesu yageragejwe kugeza ubwo abambwa ku musaraba, ariko ubu amavi yose arapfukama, indimi zose zihamya ko Kristo ari Uwiteka. Ntabwo kubaha Imana bikuraho kugeragezwa, ahubwo iyo ugeragejwe nk'uko Imana ishaka, Bibiliya ivuga ngo tubitse ubugingo bwacu muremyi wo kwizerwa, tugumye dukora ibyiza. Bibiliya yatubwiye ngo uzakomezwa no gukiranuka. Nicyo nifuza ko tuganira, dukwiye gukomezwa no gukiranuka. Iyo dusomye Bibiliya, hari umuntu tuzi dukunda gutanga ingero yitwa Yosefu. Yosefu yavukana na bene se benshi, ariko ngo bakaba abanyamanyanga, wakaba umukiranutsi. Rimwe na rimwe ngo akajya abwira si bibi bene wabo bakora, baramwanga, kugeza ubwo abagiye kubagemurira abakunda bamutaye mu mugobo bacukuriye kubika amazi. Ikanzu ye bayishyira mu maraso, bayohereza se ngo inyamaswa y'inkazi yaramuriye, kumbe bamugurishije muri Egiputa. Ariko akomeza gukiranuka. Igihe bamugurisha muri Egiputa, yageze kwa Potifari nabwo arakiranuka, ngo bituma na Potifari Imana imuha umugisha. Ukuboko kwiza kw'Imana kwari kuri we. Akomeza kubana n'Imana neza, baramufunga kuko muka Potifari yaramwifuje, kubw'ubuntu bw'Imana bwari bumuriho, aramwifuza ngo basambane aranga. Arangije ngo bamwohereza muri gereza, ngo agezeyo nabwo arakiranuka no muri gereza, bamuha kuyobora gereza, ayobora izindi mfungo. Kugeza ubwo Imana yaje kumukurayo ikoresheje inzozi umwami yarose, imugezaho Imana yashaka ku iramukomeza mu ijambo rimwe. Bibiliya tubwiye ngo uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure. N'igihe bene se bari baje kuhahirayo, ntabwo yabituye inabi. Yarababwiye ngo kubwanyu mwashatse kungirira nabi, ariko Imana yabikoresheje kugira ngo ikize abantu benshi be gupfa. Akomeza gukomezwa no gukiranuka, Egiputa igira umugisha, ibindi bihugu bituranye bigira umugisha, kuko hari umuntu yarahisemo inzira yo gukiranuka. Uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure. Hari undi muntu Bibiliya ivuga yakiranutse, Imana imuha umugisha, arakomera kugera uyu munsi agikomeye kandi yarabikuye mu gukiranuka. Ni Dawidi. Dawidi yakiranutse, se na nyina batamukunda, aragira intama. Nibwo yavuze ngo nubwo data na mama bazandeka, Uwiteka azandarura, azantarura, azantoragura. Akiranuka muri izo ntama, Imana imutabara mu menyo y'intare n'idubu. Gukiranuka biramurinda igihe yica Goliyati, Sawuli akamuhiga ngo amwice kuko bamubyiniriye. Byatumye amara imyaka 10 yose mu buvumo bwa Adulamu, ahantu hagoye. Aho hantu Imana ibana nawe, yandika zaburi nyinshi, ubuntu bw'Imana bumubaho. Akomeza gukiranuka, nyuma yabo bamuha kuyobora imiryango ibiri, akomeza gukiranuka, ubuntu bw'Imana bubana nawe.
kugeza igihe yayoboye Isirayeli yose. Igihe yarageze ku bwami ngo yashakishije ikintu yakwitura Imana arakibura, arangije ngo aseza yumva ashaka kubakira Imana inzu. Aravuga ngo natinyuka nte kuba mu nzu y'imyerezi isanduku y'Imana iba mu ihema. Imana iramubwira ngo Dawidi we urantangaje, nagukuye inyuma y'intama ejo bundi nkugira umwami, none utekereje kunyubakira inzu. Aravuga ati kuva nkura Abisirayeli muri Egiputa nabaga mu ihema rikansaziraho bakanyimurira murindi, none utekereje kunyubakira inzu. Imana iramubwira ngo nsezeranye nawe isezerano ry'imbabazi zitazarangira, nzakubakira inzu. Murabizi ko ubu ngubu imiryango ya Isirayeli ntabwo baba bakimenya ngo abana ba Gadi, ba Reyubeni, ba Asheri, iyo miryango ariko bitwa Abayuda, bitwa abo kwa Yuda, bakomoka kwa Dawidi. Icyo Imana yavuganye na Dawidi cyarasohoye. Imana yamwubakiye izina, yamwubakiye inzu. Imana yambwiye ngo ntuzabura uwo kugusimbura ku ngoma. Mu by'ukuri kugera iki gihe Dawidi aracubashwe kuko yakomejwe no gukiranuka. Hari abandi bantu benshi bakomejwe no gukiranuka, Bibiliya ivuga. Nagira ngo mbabwire inyungu ziva mu gukiranuka. Iyo ukiranuka birakurinda. Nicyo kintu cyonyine Imana ishobora guheraho igutabara, ikugwanirira, igukiza abanzi bawe, igukiza agahato. Nicyo kintu Imana ishobora guheraho ikagwa ngo ntuzahura n'ibigutinyisha kuko gukiranuka bizakurinda. Uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure. Cya kabiri, gukiranuka bizana amahoro kuko nta mutima ugucira urubanza. Yewe nubwo wapfa uzarinda upfa umutima utagucira urubanza kuko wakomejwe no gukiranuka. Hanyuma cya gatatu, gukiranuka bizana umugisha. Umuntu yakiranutse neza ntabwo bizarangira nabi. Nubwo waba ugeragezwa, nubwo waba ukenye uyu munsi, nubwo abandi bazamugwa ntuzamugwe, nubwo abandi babigeraho vuba vuba, ubundi ntabwo turi muri competition y'ubuzima, ntabwo turi mu marushanwa y'ubuzima. Wewe utegereza igihe, niba ukiranuka, gukiranuka bizatuma Imana iguha umugisha. Nubwo bitakwihuta ku muvuduko nk'uw'abandi, ariko amaherezo iby'abantu bubaha Imana bizarangira neza. Ubundi iyo usomye Bibiliya ubona ari filime y'intambara, ariko bizarangira ari ijuru risha n'isi nsha. Niko nabubaha Imana, Imana ibagenze. Imana izabaha Kanani bakiri mu isi. Kuba wanyuze mu butayu ntibivuga ko Imana itazakugeza i Kanani. Kuba umaze imyaka 40 mu butayu ntibivuze ko Kanani idahari. Kanani irahari, ibyo Imana yasezeranye birahari, kandi cyiza hari Kanani yo mu isi na Kanani yo mu bwami bw'Imana. Imana izaguha umugisha ukiri mu isi niba ukomejwe no gukiranuka. Hanyuma icya kane, birema igisekuru kizima. Gukiranuka Imana ihita ikuremera ikindi gisekuru, kuko hari igihe mu gisekuru kindi haba harimo ubusambanyi, ubwibone, kwica, kubesha, gukora ibintu bibi bitandukanye. Ariko iyo ukomejwe no gukiranuka, ukaba umukiranutsi, ukabana n'Imana, Imana ikuremera ikindi gisekuru. Imana ikaguha umugisha wo kuzagira igisekuru kizima cyubaha Imana. Imana kizarema andi mateka masha mu isi. Hanyuma isha gatanu, iyo ukiranutse biguha umurage. Umurage utavuye mu mashuri, umurage utavuye mu muryango ukomeye, umurage utavuye ku migabane iwanyu basize bakubikirije. Imana iguha umurage, ikaguha umugisha, ikaguteza intambwe nziza, ikaguha umurage, ikaguha gakondo yawe. Gukiranuka bituma Imana iguha umurage, kuko mu kuboko kw'Imana niho hava byose. Imana izaguha umurage muzima uva mu kubaha Imana. Hanyuma icya gatandatu, iyo ukiranuka, iyo ukomejwe no gukiranuka, bituma ubaho mu busabane n'Imana. Mu busabane utangira wubaka ubushuti ku Mana, witoza gukiranuka, uhinduka ku ngeso, ubana n'Imana neza, kugeza igihe uzaba inshuti magara n'Imana, kugeza ubwo Imana ikwirata ikakurinda nk'imboni y'ijisho, kuko yaguciye mu biganza nk'imanzi. Uri umuntu w'agaciro mu bwami bw'Imana. Hanyuma icya karindwi, bizakwinjiza mu bugingo buhoraho, kuko Yesu yaravuze ngo hahigwa abafite imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Iyo umuntu agwana no kugira umutima uboneye, amaherezo azabona Imana. Kandi gukiranuka kwawe bizatuma wumva impanda, bizatuma Yesu agarutse akwakira, uzaba mu gituza cya Aburahamu kuko witoje gukiranuka. Nibyo utagezeho uri mu isi, amaherezo mu bwami bw'Imana uzabaho uruhutse, uzabaho ubana n'Imana. Nagira ngo nkubaze, ni ibiki umaze igihe ukiranigwamo? Bibiliya yatubwiye ngo uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure. Ni ibiki umaze iminsi ukiranigwamo? Ese ni mu mubano wawe n'abandi? Ni mu mikorere ya buri munsi?
ni biki ukiranirwamo. Nagira ngo witoze kubaho ubuzima bukiranuka, ubuzima bukunda Imana, ubuzima barabyitoza. Tangira witoze guhinduka ku ngeso, witoze gukiranuka ku gato no ku kanini. Iyo umuntu ari mu bihe byiza asabana n'Imana, mu byukuri Imana imuha gukiranuka ku gato no ku kanini, ubuntu bw'Imana bugakomeza kuba kuri we. Kandi nta nubwo bikomeye, umuririmbyi yaririmbye ngo Uwiteka mucamanza yambonye aho amaraso, nta nshira urubanza rubi anyita umukiranutsi. Igihe cyose witoje gukiranuka ku bw'amaraso, Imana ikakurebera mu maraso y'umwana wayo ari we Yesu Kristo, ikubara nk'umukiranutsi. Nagira ngo mbabwire ko guhinduka ku ngeso birashoboka, Imana yaguhindura bigakunda, kugeza ubwo nubwo wifata nk'ukiranirwa, nk'uwananiwe, nk'utsindwa, ejo uzabura umutsinzi no kurushaho, ufite imbaraga z'Imana nyinshi, ubuntu bw'Imana buri ku buzima bwawe. Nagira ngo dusengane n'umuntu ushaka kwakira Yesu aribwo bwa mbere, cyangwa se yasubiye inyuma akaba aracitse intege, akaba yifuza ko ubuntu bw'Imana bumugarukaho kugira ngo akomezwe no gukiranuka. Birashoboka ko ufite ibiteye ubwoba, ijambo ushobora kuba uteye ubwoba nuko ibyo urimo bizakugiraho ingaruka mbi, ushobora kuba uteye ubwoba nuko impanda yavuga ntuyumve, ushobora kuba ufite ubwoba ko wapfa ukarimbuka, kandi ushobora kuba unateye ubwoba n'ubuzima urimo kubw'ibibazo, kubw'ibigeragezo bitandukanye. Nifuza gusengana nawe. Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe, uzakomezwa no gukiranuka, kandi agahato kazakuba kure. Ntuzatinya, uzaba kure biteye ubwoba. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Mana ndagushimiye kubw'uyu muntu uhisemo kukwakira kugira ngo ave mu gukiranirwa yinjire mu gukiranuka. Ndagushimiye Mwami ko umuhaye ubuntu bwo guhura n'ijambo ryawe, reka rimuhindure, rimweze, rimugeze ku kigero cy'igihagararo cya Kristo Yesu. Ndasengeye abari mu bibazo bitandukanye bifuza gukomezwa no gukiranuka, abantu bifuza kugirirwa neza n'Imana mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Ubuntu bw'Imana nibo babeho barinda ikibi cyose. Mwami bashoboze, Mwami bahe kwizera kw'ejo ari heza kuruta uyu munsi, kandi kubafitiye imigambi myiza. Hari abatwumva bafite ibibazo bitandukanye, ubabere igisubizo uzabukoze. Mwami Yesu Kristo, turasenzwe ngo ukomeze kwigaragaza no kwiyerekana no gukora imirimo itangaje mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu. Amen. Mwari kumwe na Pastor Desire mu kiganiro ubutumwa bukiza, mutegurirwa mukanagezwaho n'agakiza kadomo org. Nagira ngo ngubwire ko wifuza gusengerwa by'umwihariko, kugisha inama isana mitima, cyangwa se kubindi bibazo, wahamagara kuri telefoni igendanwa 07788429084. Wadusanga kuri page ya Facebook ya agakiza kadomo org, kuri channel ya YouTube wadusanga kuri agakiza TV. Hanyuma wibuke ko Imana igukunda kandi ifite imigambi myiza ku buzima bwawe. Turi kumwe nawe kandi turakomeza kukugezaho ibyiza byinshi binyuriye ku gakiza akadomo org.